Mwuka wera w'Imana yambwiye ijambo rikomeye irambwira ngo yahishiriye abantu kugira ngo irebe ko imitima yabo yagaruka. Barabyanga. Uriye izi n'umutima wawe. Mana irambwira ngo imitima yanyu yarayirehereje ariko muranga muragoma. Ariko irambwira ngo dore igiye kwiyizira kuko igiye gushyira ukurahabona. Imana irambwira ngo mbwire buri umwe wese wiyizi ngo inzira zawe n'imigenzereze yawe urayizi. Hindukira. Uwiteka mbwira ijambo rikomeye arambwira ngo reka nkwifurize umugisha w'Imana wowe ufunguye ino video kujya utubane muri iki kiganiro yobokamana TV nyine tuba twabateguriye nitwa BKM tugenda tubana mu biganiro byinshi byivuga ubutumwa bitandukanye aho tuba duhamagara abakozi b'Imana abafite ubutumwa bw'Imana abafite ubuhamya abafite ijambo ry'Imana n'abandi bose nyine batambuka kuyobokamana TV rero muri iki kiganiro ntabwo ndi ngenyine murabona hari umuntu w'umara umukozi w'Imana wicaye imbere ya kamera z'Ubukamana TV ufite message ikomeye y'Imana azanye kugira ngo ayibwire abantu babikurikiye Ubukamana TV rero yaje intumwa ntiyicwa yahageze yatumwe n'Imana rero ni ukuvuga ngo tugiye kumuhakanya kugira ngo atangire atubwira ikimana itumye ku bantu bayo mu gihe gisanzwe ariko mbere yuko twinjiraho rero namusaba ko abanza kutwibwira wowe umubonye aribwo bwa mbere kuyobokamana TV nubwo ntekeza ko atari bwo bwa mbere kugira ngo usobanukirwe ninde tugiye kubana muri aka kanya. Amazina ni Ngabire Rusi, ndi umukristo wa Kimisagara kuri ADPR kuri paruwase, ndi umukozi w'Imana, Yesu aduha umugisha. Turongeye kukwishimira cyane Rusi kuyobokamana TV. Yego, murakoze, ndumva ari ubwa kabiri ngeze kuyobokamana TV, Yesu aduha umugisha. Yes, nko mu munota wenda umwe umuntu ubonye Ingabire Rusi aribwo bwa mbere amubonye Ingabire Rusi mu buzima bwe bwa buri munsi ubundi ni muntu ki? Ya Ingabire Rusi ndi mama abana batatu n'umugabo umwe bita Kristo ndumva ariwe tubanye muri iyi minsi yego kandi nacyo tubanye neza ni umutwari mwiza andereye neza ampeke yuko abishoboye ya n'umwami mwiza rero n'ungu w'Ingabire Rusi ndumva mugabo bita Kristo tumaranye imyaka 10 mu rugendo tumaranye ndumva nacyo mushinze n'ungu wundi rero ndumuvuga butumwa bwiza ndi n'umunyamasengesho Imana iduha umugisha. Imana iduha umugisha aho harimo entreprenteuse. Yes. Narabutambukije. Nibyo nendaga gusobanura ngo abashaka kubamya bwa Ingabire Rusi n'ubundi wenda twaza kubupininga kuyobokamana TV kugira ngo mubashe kubumenya bihagije ubu ntabwo aje kwivuga aje kuvuga Imana Rusi turakwakiriye rero murakoze Imana ibahe umugisha ni byiza tugeze hano ariko nagusabaga akantu gatoya ko wasenga nkwifuje amisengesho nkakomereza katwubahe Imana dusenge. Tugushimiye mwami Imana tugushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi tugushimiye urukundo rwawe uri umubyeyi w'ukuri nguru umugabo w'abapfakazi ukaba papa ukaba na mama w'abana batagira base na ba nyina mu mateka nkuziho nzi ko nta muntu wigeze ugutakira ngo ubure kumutabara kuko warabivuze urabishimangira ngo uzakomanga zakingurirwa kandi ngo uzagushaka n'umwete azakubona. Tuje imbere yawe kuvuga ibyawe tuje nk'abantu kandi abantu turi abanyantege nkeya cyane ariko aho imbaraga zawe zagaragaye intege nkeya ntabwo zigaragara ubu butumwa bugiye kubwirwa abantu bawe ureka abantu bakore iby'ijambo ryawe rishaka ko bakora iri jambo ritumike niribe rivugwa kugira ngo rikore ibyo dushaka twebwe kuko twagiye turituma kugira ngo ritugeze kure riducururize rikore ibintu byinshi bitandukanye dushaka by'inyungu zacu ariko turitumye kugira ngo rikore icyo umwuka wera ashaka ku bantu be ni mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe tubyamajura koze amen. Yesu aguha umugisha kandi mwinshi reka twinjire mu ijambo cyangwa se muri message
abatuye ino mu gihugu cyacu abari hanze abari mu Bubiligi abari muri South Africa abari muri America abari Burundi abari mu bihugu byinshi bitandukanye Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mudukurikirana ndabizi yuko si ubwa mbere tubanye kenshi mwagiye munyereka yuko turi kumwe nanone rero munyemerere tubane tugiye mu ijambo rero mwuka wera w'Imana aze abane natwe kandi muri byose twizeye ko Uwiteka agiye kudushyigikira murakoze Imana iduhana umugisha twese Imana ibishimire ya tugiye mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ndumva ari cyo tugiye kujyamo Imana iduha umugisha turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ni bice 38 duhereye ku murongo wa mbere Imana itugirire neza titirawo y'amagambo iravuga ngo Hezekiya yongererwa imyaka yo kubaho Imana ishimwe cyane uyu ni Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya Imana itugirire neza titire ivuze iki iravuga ngo Imana yongereye Hezekiya imyaka yo kubaho Imana ishimwe ntago nza ahantu hagaze sinzi n'ahantu uri sinzi n'ikikugoye sinzi n'ikikuruhije sinzi n'igitumye umutima wawe wiheba cyangwa se ukajya kuri ariko nzanwe no kukubwira ngo humura nubwo waba ugeze mu marembera y'iminsi cyangwa se y'umubabaro Imana iri bugufi bwawe kugira ngo yongere ikongerere igihe Imana ituganze tujye gusoma rero duhere ku murongo wa mbere aravuga ngo muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda gupfa bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amosi aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegura iby'inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga murongo wa kabiri uravuga ngo nuko Hezekiya yerekera ivure atakambira yerekera ivure atakambira Uwiteka ati gatatu ndakwinginze Uwiteka uyu munsi wibuke ko najyaga ngendera mu byukuri imbere yawe n'umutima wanjye n'umutima wanjye utunganye nkakora ibishimwa imbere yawe nuko Hezekiya ararira cyane umurongo wa kane maze ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Yesaya riti umurongo wa gatanu subirayo ubwire Hezekiya uti Uwiteka Imana ya sogokuruza Dawidi iravuze iti numvise gusenga kwawe mbona amarira yawe ku kubaho kwawe nzongeraho indi myaka 15 Imana ishimwe murongo wa gatandatu kandi nzagukizanya n'uyu murwa mbakize umwami wa Ashuri nzawurinda karindwi uravuze ngo iki nicyo kimenyetso Uwiteka aguhaye gihe iki nicyo kimenyetso Uwiteka aguhaye gihamya yuko Uwiteka azasohoza icyo avuze Imana iduhana umugisha kadusenga Imana urakoze data mu izina rya Yesu tugushimiye iri jambo ubu butumwa tugushimiye kuduhaye akanya keza kandi kumugisha tugushimiye yuko uduhaye umurongo wo gukoreraho tugushimiye yuko buri umwe wese agiye kwakira irivuga butumwa tugushimiye yuko buri umwe wese agiye kubohoka mu mutima tugushimiye yuko buri umwe wese yumvishije kandi koko ari umwuka wera umusanze tugushimiye yuko icyugambiriye ugiye kugikora kandi ukagisoresha umwete mwami Yesu haleluya
Haleluya. Tuzi yukari wawe ushira hejuru ukanacisha bugufi. Tuzi ko mu kiganza cyawe harimo gukiza, harimo butabazi. Turabyizeye ndetse cyane. Kristo wabambwe Gorogota ku musaraba, ngwino ubane natwe kandi urumwe wese uri kumwe natwe unyemerere. Aka kanya data wa twese Imana ishobora byose utwemere iri jambo rigwe mu butaka bwera kandi urumbuka mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti kandi uryumva ababaye uwiteka avane mu munesero n'ubyishimo kandi ubyumva afite igikomere Kristo yomarwe n'iri jambo mu izina rya Yesu nyemerera uri bubyumve yabuzizira avane mizira imuyobora nyemerera uri buryumve uwiteka akuremo igisubizo kimuyobora mu rugendo rwe rwa buri munsi nyemerera uri buryumve mu izina rya Yesu Kristo wera w'i Nazareti rihembura ubugingo rihembura umutima rihembura uwari utaraye kugira ngo abashe kumenya ukuri uwiteka kandi niko kuzamubatura urakoze ndagushimiye kubyumvishije kandi ubikoze ni mu izina rya Yesu amen. Turagarutse mu ijambo rero tumaze gusoma Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iduhane umugisha. Dusomye izi nkuru za Ezekiya n'umuhanuzi Yesaya. Bishatse kuvuga ngo kuva kera abahanuzi bahozeho. Titire y'ijambo cyangwa se umutwe w'ijambo cyangwa intego iravuga ngo ongera uhindure kuko Uwiteka yemeye kugusubiza Imana iguha umugisha. Bishatse kuvuga iki? Gusenga kwawe wasenze igihe kinini ntabwo nz'amasengesho wa senze sinzi n'igihe wirije cyaricyo sinzi n'igihe wabaye imbere y'Imana cyaricyo ngarika igihe kigeze Hezekiya yararwaye Imana itugirire neza maze kurwara biba ngombwa yuko Imana imutuma umuhanuzi Yesaya maze kumutuma Yesaya ngaramubwira ngo narage ibyo kunzuye nategeke kuko kupfa ko kwa mwegereje Imana ishimwe ntago nzi message umaze iminsi wakira ariko nkuzana ihumura rikubwira ngo humura gupfa ko ntago gipfuye ongera wakiri humure kuko kuko kw'Imana kuracyari kugari kuri wowe kuko ngo Ezekiya arahindukiye amaze guhindukira areba ivure amaze kureba ivure atakambira Uwiteka ararira cyane amaze kurira ngo Uwiteka yumva marira ya Ezekiya Imana ishimwe dushimiye Imana yuko hari inkuru mbi twigeze twumva ariko dushimiye Imana yuko iduhaye inkuru nziza Imana itugirire neza Imana yarambwiye ngo nze mpumuriza abanyarwanda abatuye isi yose wumva uri rw'ikinyarwanda utarwumva mbese buri umwe wese urwo yumva rurasobanutse Imana irambwira ngo ni mpumuriza abantu kuko imitima yabo imaze gusa nk'izamuka cyane irasa nk'iyihebye Yesu atuganze irambwira ngo abantu barimo bararuha mu mitima basa nk'ababuze icyerekezo Imana irambwira ngo nimuhongere muhindure ngo nimurebe ivure nk'Ezekiya oya kureba ivure ntago ari uguhindukira mu buriri kureba ivure no guhindukira mu isengesho ibaze ngo mbese mu minsi nasengaga ne wowe ubwawe wibaze n'umutima wawe wose birashoboka warasenze ari kusenga muri wowe ukuri kutarimo wasenze witotomba wasenze ubasimana ngo mbese mana kutinze ariko nkuzana ijambo rivuga ngo gira kwizera Hezekiya ya Imana ikomeze ihimbazwe cyane nari ndimo mvuga ijambo rikomeye rivuga ngo umwami Hezekiya kandi mpa mvuga ngo ntabwo nzi impamvu sinzi n'imisi umaze usenga ese ubundi mu gusenga kwawe wasenze uti Imana igutabare kandi kugirire neza. Ntago nza amasengesho wasenze, ese wasenze wizeye, wasenze wihanye, wasenze utatuye. Byagenze gute? Ngari ku mwameze kia yarahindukiye amaze guhindukira yibutse Imana. Harebwa ngo wibutse ko mu minsi yanjye nagendaga imbere y'amaso yawe ntunganye nkora ibishimwa nawe. Imana itugirire neza. Haleluya. Harangije ngo nakoraga ibishimwa nawe. Ese uyu munsi noneho wowe urasenga wibutse Imana iki? Niba ufite icyo wibutse Imana hindukira. Ariko ndagira nkubwira ngo ngera wibuke kugira imirimo myiza imbere y'Imana. Imana ishimwe ngo Hezekiya arahindukiye arabwa ngo wibuke Uwiteka ngo mu minsi yanjye yose. Nagendaga ntunganye mu byawe.
mani tugirire neza harangije avuga ngo noneho Uwiteka yongera sanga Yesaya ramubwira ngo subirira kwa Hezekiya imana ishimwe dufite imana yumva shobora kumva bitakunda ariko dufite imana yumva wumva yuka wumvishijwe n'abantu umuntu waramuhamagaye ntiyumva ramuhamagara kwizeza igitangaza ariko ntiyumva ariko dushimye imana yuka tuyihamagariye iratwitaba imana itugirire neza ngimana ituma Yesaya mubwira ngo subirira kwa Hezekiya haleluya rangije ramubwira ngo subira ajya numubwira ngo kugihe cyawe cyari kirangiye cyo kubaho nkongereye iminsi nkongereye imyaka 15 imana ishimwe yuko imana izi n'igihe tuzamara mu isi yesa tuganze haleluya rangije subirayo ajya ndikubagaho ngo yamugaruriye mu nzira atarasohora imana itugirire neza arangije ngasubirayo ajya kwa Hezekiya haleluya ntabwo nzi ikintu cyari kikugoye kabiri sinzi cyari kikuruhije ariko imbaraga z'imana ihoraho haleluya zibasha kugukuraho wumva gutava imana ibasha kugukura mu cyiciro wari ugezemo utashobora kuvamo ni imana yera ni imana iteye ubwoba ni imana yambukije abisiraheli inyanja itukura ni imana yazuye lazaro ni imana ibishoboye bishatse kuvuga ngo mu mbaraga z'imana nta kindi kintu kihatuye nta n'ikindi kintu kiri hejuru y'imbaraga z'imana imana itugirira neza Yesaya ngo aramanuka asubirayo agenda yamubwira ngo Uwiteka nanone arantumye dushimiye imana yuko yumva kandi igakora amen arangije mubwira ijambo rikomeye arambwira ngo Uwiteka nanone arantumye dushimiye imana yuko imana ifite intumwa zigarutse ku buzima bwacu haleluya imana irangije iramubwira ngo nuko umwongere umuhanurire kuko wamuhanuriye ubwa mbere ni nawe wamuhanuriye bwa kabiri nkwingingiye Uwiteka kugira ngo agaruke ku buzima bwawe bwa kabiri imana ishimwe ngarongera amubwira ngo dore ku minsi wari umaze yari irangiye ariko nkongereye indi myaka 15 imana ishimwe cyane irangije imubwira ijambo rikomeye iramubwira ngo iki ni cyo kimenyetso kikwereka yuko ibyo navuganye nawe bizasohora uretse gutakariza imana icyizere uretse kumva yuko ibyo imana yavuze bitazasohora imana ifite byinshi byo kudukorera imana ishimwe cyane arangije nawe agira icyizere aravuga ngo uko biri kose imana niyo yonyine yo kwizerwa imana ishimwe arangije nawe aravuga ati nizeye Uwiteka imana ishimwe haleluya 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 ndumva umutima wanjye ufashijwe imana ishimwe yuko yaduhamagaye imana ishimwe yuko ifite inkuru nziza imana ishimwe yuko ifite abantu benshi yatumye haleluya harangije ngo nawe yumva yuzuye izindi mbaraga imana ishimwe dushimiye imana ifite ibimenyetso haleluya haleluya imana ifite ibimenyetso bigendana n'abizera mwanga iki ni cyo kimenyetso nkubwiye yuko ibyo navuze byose bizasohora imana ishimwe imana ishimwe wakoze amasengesho menshi ntibyakunda uririza kenshi ntibyakunda ariko reka nkubwire girira imana icyizere imana ishimwe cyane girira imana icyizere ongera uhindukire reba ivure yongera uyibwire yibutse iminsi yibutse ibyo yakoze yibutse inzira zawe yakurindiyemo ni byiza yibutse iminsi warwaye ikakurinda imana yarahabaye ibuka uri muri gereza imana yarahabaye ntago yakwibagiwe yakomeje kubana nawe ariko ongera uhindukire hari igihe umuntu atandukira akibagirwa ariko ngera uhindukire va mu byaha hindukira reka ubusinzi hindukira reka ubusambanyi hindukira reka ubujura hindukira imana iracyagukeneye bibiliya yavuze iki yavuze ngo ntago nanga umunyabyaha ubwo icyakiba muri we nicyo kijya kintandukanya nawe kakanya mwuka wera w'imana avuze ngo uhindukire va mu byaha haracyari andi mahirwe kubaho kuracyakomeshe wikumva ko iminsi ibaye mibi ntago imana irahinduka iracyari imana imana ishimwe
mana ntagirigera yiyambura icyubahiro rasari imana yambaye gukomera ratsakiza abarwayi ratsakura abantu mu nzu y'imbohe iracyarokora imana ishimwe kandi imana ituganze haracyari ibyiringiro naho cyatemwa kizongera gishibuke imana itugirire neza imana ituganze haracyari ibyiringiro wari urwaye uri mu bitaro wumvaga ubuzima bwanze ariko njye ruhindukire reba ivure imana itugirire neza wumvaga igihe cyo kubaho cyarangiye ariko imana irambwira ngo nkubwire ngo hari andi mahirwe mana ishimwe nubwo intambara zibaye nyinshi nubwo urusaku n'induru bibaye byinshi ariko haracyari andi mahirwe hindukira hindura imigenzereze yawe hindura imikorere yawe hindura kiranuka hari imbuto zikwiye butsimana imirimo yawe butsimana imigenzereze yawe butsimana ibyo wakoze butsimana yibutse imana yumva imana ikora imana itugirire neza imana ishimwe soza reka ntambutse mesaje iteye gutya imana ituganze kandi duhe guhagarara ku munara ukwiye duhe gukiranuka aho byanze imana iduhe kugwiza imbaraga z'umutima mwuka wera w'imana yambwiye ijambo rikomeye irambwira ngo yahishiriye abantu kugira ngo irebe ko imitima yabo yagaruka barabyanga uriye izi n'umutima wawe mana irambwira ngo imitima yanyu yarayirehereje ariko muranga muragoma ariko irambwira ngo dore igiye kwiyizira kuko igiye gushyirukura habona imana irambwira ngo mbwire buri umwe wese wiyizi ngo inzira zawe n'imigenzereze yawe urayizi hindukira uwiteka mbwira ijambo rikomeye arambwira ngo yagiye atwitira abantu igihe cy'akaga ntibanyagirwa ngo ariko agiye kubatwikurura ngo imvura izagwa ibanyagire mana itugirire neza ni byiza aho utuye uriyizi byo ukora uriyizi ariko ahindukira mana irantumye ngo nkubwire ngo ahindukira kandi uhindure isengesho hindukira kandi uhindure isengesho mwuka we arambwira ijambo rikomeye arambwira ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data atamujyanye nibyo kunda ukuri kuruta uko ukunda ibintu byose kiranuka kugira ngo imana inezerwe kora ibishimwa n'imana wishimisha abantu kuko ntibagushima imana ituganze imana itugirire neza imana itugirire neza uhindukire va mu nzira y'ubuyobe hindukira imana izanye ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwawe hindukira wari urushe imana irakubwira ngo hindukira ikuruhure wumvaga inzira zanze imana irakubwira ngo hindukira igucire inzira wumvaga byanze buri munsi byari byanze ariko hindukira imana irihagije reka dusenge reka dusenge tumva nkeneye kuhindukira ukava mu byo wari urimo bitaguheshaga amahoro ugahindukira Yesu ni umugwaneza yumvishije Hezekiya amaze guhindukira ngo abona amarira ye abona no gutaka kwe arangije ngo amwongere iminsi 15 myaka 15 aravuga ngo nongeyeho kubaho kwawe ntabwo ugipfuye ariko imana itugirire neza imana ituganze kandi Yesu atuye Stisse fo edi destai edrome. Shadoniman man distisse edia. Shango otai egedibo. Stakuta fosi inima. Hinima lasai edrome. Hindu chira. Hindu chira. Vamobza.
hindukira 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 raka inzoga hindukira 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 wataye inshingano ariko hindukira wataye umurimo w'Imana ariko hindukira hindukira Yesu aravuze ngo hindukira garuka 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 aracyagukeneye turagushimiye Kristo ugize neza umwami watubambiye igorogota ku musaraba wapfuye tukabaho watanze ikiguzi cy'amaraso ukaducungura turagushimiye tura domine stai edrai tura jo destice egide tura nomene kuta ya binifo turagushimiye kuko ari wowe jambo ry'ukuri n'umunezero unyemerere rero abantu bawe ubahe guhindukira mu izina rya Yesu ubahe imbaraga z'umutima kugira ngo bahindukirire muri wowe kandi iri jambo rimera nk'imbuto igwe mu butaka bwera mwami mwami witeka ugendere buri umwe wese uryumva hagira guhindira umushyitsi imbere y'amaso yawe kandi buri umwe wese witeka Imana yera mugirire neza mukure mu isaha yari arimo mukarabye aracya harahinduka nk'inama mwami wanjye Yesu muboneze muhindure icyuma gityaye abo utunganywe nawe urakoze Yesu ndagushimiye icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose senze nizeye kubyumvishije amen.